Nagukubita. Abandi. Wahagarika iki? Ntabwo byakunda. Wallahi mfite umukobwa nyine nabonye wo mu diaspora kandi mwiza tu. Urabizi, abantu bagenda bajya ku ma stage ya mbere, ya kabiri, ya gatatu. Rero mbonye kugira ngo ubeshya nyine ngo playing, nakubwiza ukuri ko mfite umukunzi. Nabonye undi mukunzi, I mean wowe nari mfite yari wowe, ariko nabonye undi kandi ko kuri. Uwo nguwo wamukunze kundusha? Man, ni umu diaspora man, kandi turabizi aba diaspora urabibirakariramo, niko kuri. Barakuroze ariko. Ese nkubeshye? Umudiyasipora se azakumarira iki? Ngo azaguha amafaranga? Ya, azamura urukundo n'amafaranga. Uwo mukobwa angana ate? Sinzi ko ari ngombwa nyine ko wamubona cyangwa se wamumenya, ariko ujye fata uko nguko ariko kuri. Wallahi nshaka ko nyine urukundo rwanjye nawe ruhagarara hano, njye nawe tugakomezanya, kuko ntabwo ushaka kumubeshya nk'uko nawe atambeshya. Ntuntere umujinya. Uwo mukobwa se mumaranye igihe kingana gite? Si uri kugira imikino. Mumaranye nyine igihe kingana gite? Ibyumweru 3. Njye tumaranye igihe kingana gite? Reka, urukundo rutera amafaranga ntabwo ruryoha, niko kuri kandi. Ruri ikigoryi koko. Urumva umaze kwamamara, basi se abantu bazi ko nkundana nawe, nabo tuzababwiye ko tudakundana? Twababeshya, ariko igihe cyazajya twababwiza ukuri bitewe n'aho turi kugana nyine tu. Njyewe nkabeshya ngo nkundana nawe Okay, tudakundana? tubabwize ukuri noneho. Noneho nabyo urumva ubishaka? Hari ikibazo se? Erega man, iyo ufite umuntu ugukunda bya nyabyo nawe ukaba umukunda, nta kintu kiryoha nkabyo. Rero kugira ngo ngumye ngukunde nkubeshyabeshya, nakubwiza ukuri ko ntakigukunda, mfite undi nabonye. Muri make ntabwo ukinkunda, ukunda uwo mu diaspora? Yes. Wamukunda iki? Amafaranga? Ni mwiza, afite amafaranga, nubwo nyine nawe uri mwiza, ariko nta mafaranga ahari tu. Mwese ntabwo amafaranga twayashakana. Ko niko kuri nashaka kuguha. Wanyeretse uwo mukobwa se? Ntabwo ari ngombwa, ariko igihe nikigera uzamubona, kandi ntibikurakaze tu. Urabizi mu buzima ibi byiza biraza hakaza n'ibibi, nawe ushobora kuzabona undi mujama mwiza, sibyo? Nawirire man, nturire tu. Ibi ni Ntabwo ibintu bisanzwe. bikunda. Ntabwo bikunda ibiki? Ntabwo dutandukana, ari njye nari ndababwiye undi kamukunda mbere. Ntabwo tumwitaho, tubyihorere, katuvuge ko ari njyewe nareba. Rero no mu gusezera ni njyewe uzabanza. Ukize wumva ko ari wowe ufitiye priority yo kuba wasezera mbere. Musubize Ntiwindiseye mbese kandi gukina. Niyo mpamvu se utinjiye iwacu? Ntabwo nakwinjira, sinabanje gukora iki? Dore ntabwo ukinkunda. Ya. Bwagenda, hari ikintu cyawe mfite? Kazu nyine ndagiye tu, iki nicyo gihe cyo kubwiza ukuri nkagenda. Usigaye unanyita akazuba? Yes. Ese ko icyo uri umubeshyi? Ntabwo ndi umubeshyi, ahubwo ndi umunyakuri kuko nkuhaye ukuri kuzuye. Ko kitabimbwiye mbere yuko se uwo mukobwa Iki nicyo gihe mukunda? cya nyacyo tu. Ya, kandi wifite nkaho nyine ari ubugome, kuko niko kuri nkuhaye. Kubera icyo ugira ubutindi no Ahubwo se hari ikindi wambwira nyine mbere yuko ngenda? Ndabona usekeje tu, nta kindi. Ahisha ubasha gutandukana nanjye? Yes. Kandi nabitekereje. Nta wundi mwanzuro uzongera gufata? Ntawe. Kubera icyo wankinishije? Ntabwo namukinishije. Nese uwo mukobwa mbere mujya gukundana ngo ibyo by'umweru, kubera icyo utabimbwiye mbere? Ariko buri kintu kigira igihe cyacyo. Iki nicyo gihe cyo kuvuga ko nyine kigukunda, nicyo gihe cya nyacyo. Rero kuba nabikubwira uno munsi cyangwa se nari kuzabikubwira igihe cyashize, byose numva ari the Kubera same. icyo abahungu mwese. Aho nutese? Muri imbwa, nako wowe. Urakoze, urakoze kabisa. Ese mwana, urakomeje? Nashandi ndi guseka nyine, niko kuri. Urumva ushobora gutandukana nanjye? Sinzi inshuro zingana iki nze nanditseho yes hano, yes, cyangwa nze mbikwemeza, sinzi ukuntu. Ikigoryi. Akazu, iri prank, iri prank. Guys, ibintu ni ibisazi kabisa, ni prank, ni prank, ni prank. Ndekura. Guys, n'iki tuzazirya kabisa, niba atari prank. Ntabwo ihangane, iri prank, iri prank. Wandekuye. Ngwino nkwereke iri prank. Wandekuye. Ose ntiwabinkoze? Wandekuye. Wowe ntiwabinkoze? Ndekura. Ah, ah. Nk'uko wabivuze ngo utandukane, ndekura. Ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera. Mani, ndekura. Oya, si wakwihangana. Sanga uwo mu diaspora kwanza, tugende musore. Umudiaspora ni wowe. Ndekura. Ni wowe. Ndekura. Umudiaspora ni wowe, ntabwo. Deri, ndekura, ndekura. Ndabyanze. Deri, ndekura. Ndabyanze. Reba, reba kamera, ni prank. Ndekura. Ndabyanze. Genda nyine uyikorane, sanga uwo mu diaspora. Ndekura wa masewe. Deri, wandetse bundi he. Mbese ndi bukurekure nyine, yari prank tu, nashaka kureba ukuntu witwara. I'm sorry. Ihangane, ihangane, ihangane. Ihangane. Kabiri, sibyo? Ihangane. Ase ndekura nawe, kura icyo kintu aho ngaho, kuraho, ndekura. Biri serious? Yari guys. Ndekura. We are surrender, tubivuyemo kabisa, yari prank kweli. Ndekura. Si uba banza ugiye icyo ubabwira nyine. Shande. Icyo babwira. Ese Se ubwo nanjye wandetse. nabimuse, sinibwo bwa mbere ubimuse. Ndeka nyine. Siko bigize big deal, wowe ugiye icyo ubabwira. Yes, si wabikoze, wigeze ubona ndwana nawe? Urushyi nkubise. Kube uramaze wakoze. Uzi urushyi nkubise? Ndekura nyine. Si Siko urushyi prank. nkubise. Ni prank nanjye nagukorera, ndekura. Wiseriye maze. Ndekura. Aho twicaye Manura ikigoryi. Oya, kamubwire. Ndekura, reba ukuntu nambaye. Nyine urushyi nkubise. Nyine ukuntu nambaye. Sari biri. Isume. Icara tube tubiganira. Ibi bintu ntimuzabya prank, ndekura. Icara hano tubiganire. Ndekura kiwe. Kazo. Guys, murabibona kabisa. Iyo umugore yarakaye, Satani agafata amasomo. Mubonye urushyi bankubise. Sinzongera njyewe kabisa, umva. Isaba kwiyemeza. Ikintu ushaka kubasaba nyine, mukore subscribe kuri ino channel ya Bonflix TV, I mean Bonflix Family. Mukore like, share, comment, subscribe. Thank you.